rekana none nungire ngo shimire wowe nubundi ukomeza kuba natwe umunsi ku munsi isaha n'isaha aho waburi hose ku isi yose yaba uri muri Amerika, muri Aziya, i Burayi ndetse na Afrika igihugu cyose waburimo abantu bari mu Buhindi cyane cyane ndabasuje cyane mbabwira ngo yambo yambo igitondo cyiza. Nubundi tuba tuzindutse rero kuri Bushaki TV tubagezeho amakuru yaramutse mu gitondo cya kare cyane aho nyine General Firemo Yav Irungu yasabye FRDC kurasa u Rwanda ndetse akaba yabivuganye n'umujinya ndetse n'agahinda kenshi cyane ashimangira ko cyangwa se asaba ko nyine ibyo bigomba guhita bishyirwa mu bikorwa byihuse cyane. Ni mu kiganiro rero yagiranye n'abasirikari n'abapolisi bo mu kigo cya gisirikari cya Kansayo Ibukavu mbese bakanguriye kurasa umwanzi wabo ari we u Rwanda ababwira ko bamaze igihe baryamye ko bagomba kubyuka bakarwana urugamba kuko umwanzi wabo arakabije cyane ari wo nyine u Rwanda. Uyu mujenerali rero yava yatangiye nyine asobanura uko igihugu cyabo gikomeje kugarizwa n'intambara muri icyo kiganiro yatanze ubutumwa ku bapolisi n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo azisaba gushoza intambara ku mwanzi wazo nyine ari we u Rwanda. Yabivuze muri aya magambo ati nimuhaguruke twitegure intambara ntawemerewe kujya hanze nta ruhushya afite kuko mwaryamye bihagije. Yongeye avuga ko ababwira ko nyine icyakabiri bagomba gucikaho ko ari ukureka ubugambanyi. Ababwira ko muri bo harimo abagambanyi benshi anabashishikariza kubireka kugira ngo nyine igihugu cyabo kigire amahoro n'umutekano. Yababwiye nanone kandi akantu kose ko kabaye bahita bahamagara nyine mu Rwanda iko ibi bintu bitari byiza ibyo bituma nyine igihugu cyabo gikomeza kubamo umutekano muke. Nanone yakomeje atanga urugero avuga ko ku bafisiye biruvunda bajyaga mu nama basohora ibyavugiwe byose bagahita babitangaza bitaranashyirwa no mu bikorwa. Umukuru w'igihugu rero Tshisekedi Felix nawe iyunze mu murya General Firemo Yav Irungu akangurira nyine buri muturage wese ko agomba gufata inkoni umupolisi na FRDC bagafata imbunda ngo bagende barwanye umwanzi wabo ari we u Rwanda. Yongeye kandi avuga ati ndabaguriye indege z'intambara ibifaru ndetse n'intwaro zikomeye cyane none haburi iki. Tshisekedi yakomeje avuga ko atazigera agirana na rimwe ibiganiro na M23 kuko kuganira na M23 ni ukuganira n'u Rwanda. General rero yava yakomeje asobanura ko General Makenga yamuhamagaye amutera ubwoba amwita umukuyakuya cyangwa se tubyite umuvantara. Ati byarambabaje cyane kubona umunyarwanda anyita umunyamahanga mu gihugu cyanjye. General Firemo Yav Irungu yongeyeho ko igihe kigeze ngo bereke nyine umwanzi wabateye ko na nyina wundi abyara umuhungu. Yagize muri aya magambo bivuga ati abanyarwanda bose si babi, ikibi ni ubutegetsi bwa Kagame kandi bidatinze bugiye kugira iherezo nyine. General Firemo rero Yav Irungu sorry yasabye FRDC ko birinda kureba ku isura kuko kuko FRDC irimo ingeri nyinshi cyane kuko nyine n'abatutsi barimo kandi bakorera igihugu neza. Yabasabye ko rero bahagurukira gukunda igihugu bakitandukanya n'abanyarwanda batifuriza ibyiza FRDC. Yarangije asaba FRDC ko bafata inshingano zose yaba umusirikari wo hasi cyangwa se wo hejuru bagomba gufata imbunda zabo bakajya ku murongo w'imbere ku rugamba kandi abasaba ko nyine
aho bagiye hose bagomba kujya bitwaza imbunda kuko nta wamenye ibi rero yabigarutse none nyuma yo kuvuga ko muri bo harimo abagambanyi bavugana n'u Rwanda ndetse anerekana ko anashimangira ko nyine bamwe muri bo bazwi cyane sorry ariko ko ibyabo hagataho ngo bigiye kujya ahagaragara kandi kuza gufatwa wese nta kindi gihano ari ukwicwa. Ibi rero bikaba byagarutsweho ni nyuma yuko nkuko twabiberetse mu makuru y'ubushize twabiberetse ko nyine abasirikari babiri bakomeye cyane barashwe na M23 ari byo byatumye nyine leta ya Congo irakara cyane igira umujinya aho nyine abasirikari bayo bakomeje kwicwa bakomeje kugwa mu gatego bakomeje kugwa ku rugamba bagapfa ku buryo nyine FARDC byatumye yirakaza cyane igafata umujinya ukuvuga ko igomba kurimbura byihuse cyane M23 ni mu rugamba rero nanone rwabaye za kicanga aho kugize ubu ngubu amakuru twababwira ari uko M23 yabashije ndetse yakoze ibishoboka byose ikaba nyine yarangije kwigarurira ibindi bice yari yaramaze gutanga mu gihe nyine yarize ko FARDC bazagirana ibiganiro ariko FARDC ikaba yarabiciye inyuma ikaba mbese yaraberetse ko nta mpamvu nimwe yo kuganira nabo ahubwo igahitamo gutumiza nyine indege z'intambara zirimo za drone zitagira abadereva kugira ngo nyine babashe kukurasa umwanzi nyine ariwo M23 ari naho byaviriyemo ko M23 nayo yafashe umwanzi ukomeye cyane wo kujya igaba ibitero ahashoboka hose kabone nubwo mbere murabizi ko itakunda kugwana nijoro ariko ubu ngubu ikaba yafashe umwanzuro kugwana nijoro ku buryo bushoboka cyane ni bi rero byateye uyu mu general kugira umujinya agahita afatumwa icyemezo gikomeye cyane cyuko nyine bagomba gutera umwanzi wabo umwanzi hano bavuga ni u Rwanda nta wundi niwe umwanzi nyine bagaragaza bakavuga ko bagomba kumutera ari nabwo Kisekedi yunzemo avuga ati ese ko twaguze intwaro za kirimbuzi tukagura bombe tukagura drone n'indege ni kuki mudatera umwanzi ngo mwivune. Rekarona nkomeze ngushimire wowe ukomeza kubana natwe umunsi ku munsi nkwibutsa ko amakuru yacu nagahoraho amakuru yacu niba warangije gukora subscribe nubundi nagahoraho ujyuhoraho ni 5/5 ndetse ni buri kanya tukubwira amakuru yose yiriwe ku isi cyangwa se yiriwe muri Congo n'ahandi hose nabwo tubwira amakuru mabi gusa n'ameza tuyabagezaho nkubwira ko nyine ubita gukora subscribe wayikora kano kanya kugira ngo nyine ujye ubasha kubona inkuru zacu kukanya zigisohoka nubundi ni kuri Bushake TV ciao ciao. I believe I can fly.